hazamo abandi bose bari bahari mu ikipe ya Rayon Sports twavuga ko yari yuzuye ku kigereranyo cya 99%. Ku kigero cya 99%, Rayon Sports abakinnyi bayo bari bahari n'umutoza Alain Kirase yari yagiye abigarukaho n'isi yari yabanje avuga ati ndishimira ko nta bibazo ufite imvune nta n'umwe ufite carton uretse CDB wagize ka deshirire mwita ko ariko rero abandi bose bari bahari kandi Alain Kirase nawe kandi niyo wabureba umupira w'amaguru ubibona yuko mu byukuri absence y'umukinnyi umwe cyangwa babiri mu ikipe ya Rayon Sports ntabwo byagombye kuba ikibazo kubera yuko uhari wese abashobora gukina kandi agakina neza kugeza ku munsi w'ejo isaha 9 niko twabyemeraga. Kugera ku munsi w'ejo ku isaha y'isaha 9 niko twabyemeraga, ariko kandi umutoza Kirase yari yahisemo gukoresha umunyezamu Kimenyi Ive yari yambaye nimero imwe muri mu mugongo, yari afite imyugariro ku ruhande rw'iburyo Iradukunda Eric bakunda kwita Radu, ku ruhande rw'ibumoso hari Rutanga Eric capitaine, mu gihe muri axe centrale hakinaga Hervé Rugwiro na Kayumba Soter. Abadefenseri bari bakinanye ku nshuro yabo ya mbere mu partnership yari ibaye ku nshuro ya mbere, ariko abasore bafitiwe icyizere n'abakunzi ba Rayon Sports babonaga ko ari shwa nziza muri mu kuba lining up, mu gihe kandi hagati mu kibuga hari Ali Niyonzima akaba Fabrice Mugenika kule na Chiza Hussein Mugabo. Chiza Hussein wari wasimbuye mu byukuri CDB, wari ufite role yo kuba playmaker, wari ufite role yo kugeza imipira ku bakinnyi bakinaga imbere aribo Yannick Bizimana, akaba Drissa Danyogo ndetse na Sekamana Maxime. Rayon Sports yakitangiye ikina kane gatatu. Hakabamo umuntu witwa Maxime na Chiza bafite free roll bemerewe kuzenguruka ikibuga uko bashaka, aba electron libre muri termine y'abazi umupira cyane electron libre ni ukuvuga yuko abashobora bafite ubushobozi cyane yanabuhawe guko nafata umupira awukoresha icyo ashaka. Niyo mpamvu kenshi mwabonaga nka Maxime mukamubona hirya ku ruhande rw'iburyo ahandi ubundi ku ruhande rw'ibumoso ubundi nyuma y'abataka, kubera ko mu by'ukuri afite rapidite, afite dribble arihuta ku buryo rero na technique nyinshi, ku buryo rero Alain Kirase kugera aho ngaho nta muntu umwe ashobora kuvuga yuko shoye ari mbi. Ariko nkubwire ngabo se uko byagenze nkimara kubona liste ya Rayon Sports nagize dute ebyiri gusa. Nge numvaga muri axe hagombye gukina Hervé na Samuel, ariko urumva ntabwo mfite uburenganzira bwo kunyomoza by'umutoza yari yatekereje kuko nuzi gukoresha imyitozo. Ikindi nabonaga byari kuba byiza kurushaho iyo Imurani na Ali bakinana muri recuperation noneho Fabrice agasa nk'uwigira imbere akaba ari ujya gukina ya role ya playmaker. Niko nabitekerezaga ntabwo ndi umutoza, ariko birashoboka ko naba nabivugagaho rumwe n'abantu barenze umwe nanone. Ikipe rero ya Rayon Sports mu byukuri banatangiye ubona ikipe ya Sunrise iri hejuru, hari akantu kamwe witwa Moses Basena umutoza wa Sunrise ufite credit, ufite amanota menshi mu batoza barimo batoza icyiciro cya mbere hano mu Rwanda, ntabwo we mu buryo approach y'umukino yayikoze ntabwo yari yatinye Rayon Sports. Ntabwo n'ikimenyimenyi kuva ku munota wa mbere nko mu minota y'icumi ya mbere wabonaga ko rwose Sunrise iri hejuru, ariko ibyo ngibyo tukaba tubimenyere ku ikipe ya Rayon Sports. Iteka Rayon Sports itinda kwinjira mu mukino, ni naho twavugaga tuti bahurira n'ibya bindi bya Rayon Sports ubungubu irakiga ekipe, ntabwo irafatisha, ntabwo y'amapase yayo ntabwo aremera iminota cumi n'itanu ukabona yuko ikipe ya Sunrise mu by'ukuri iri hejuru. Ubwo impamvu nimbivuze ko itari yatinye n'uburyo yanayininze abakinnyi be ntabwo yari yatinye Rayon Sports kuko yapanze abataka bane muri match ubundi iyo watinye ushyiramo abadefenseri benshi. We yapanze abantu bane bagomba gusatiriza mu rya Rayon Sports, afite umunyezamu witwa Nsabimana Jean de Dieu bakunda kwita Shaolini, akagira myugariro ku ruhande rw'iburyo Nzayisenga Jean d'Amour bakunda kwita Meya wakiniye Rayon Sports imyaka ibiri 2013-2015 kugeza 2018, niyo nshuti Gadi wakiniye Rayon Sports nawe imyaka ibiri 2012 kugeza 2014 yari ari ku Evra, yari ari ku ruhande rw'ibumoso. Mushimiyimana Regis yakinanaga na Kiza Ibrahim Ayub ni umunyayuganda ukina muri axe centrale. Uwambajimana Leon bakunda kwita Kawunga wakiniye Rayon Sports nawe yari yambaye brassard akina hagati mu kibuga akinana na Mugabo Emmy, mu gihe uwitwa Babu wa Samson Wanji Pius
witwa Twagirimana Innocent Kavatiri ndetse na Vedaste Niyibizi bari bane system ari 4-4-2 ariko ubona bameze nk'abakina 4-2-4 bane bagomba gusatiriza mu rya Lyon Sport babaga barimo byatumye Sunrise rero wa mugani nko kwabivugaga isa nk'iyinjira mu mukino neza mbere kandi yuko Lyon Sport ibinjira mora bireba gukubona ko Sunrise yiteguye nibyo wore bona ukabona ko Sunrise ifite consigne kubona igitego hakiri kare yarangiza yashaka ikaje gukina izibira ni nako yabigenje bire nayihira koko ibona itanga Lyon Sport kubona igitego ku ikosa mu byukuri nahoza nsubira mu mashusho ngira ngo ndebe ahantu kera igitego cyavuye numupira wadegajwe n'umunyezamu Shaurine awudegaje Soter arasimbuka umupira usubiza yo numutwe ugera umupira ugera kwa Fabrice Kakule Fabrice Kakule atakaje umupira Drissa Danyego wajya kumutabara nawe atakaza umupira ariko harimo akantu kameze nka Kabuskilade basa nk'abamusunitseho gatoya hanyuma basa n'abakora contre attaque umupira bawujugunya kwa Radura wari wazamutse Radu utaruhari kuri hanyuma Soter arajya muri couverture baramucenga umukinnyi akomeza nije muri surface de réparation Soter ajya gukora contre ngo amubuze gushota n'ibyo biranga asa n'ugize ka dute hagati ye na Rutanga ye hagati ye na Rutanga bagira akantu kameze nka dute hanyuma igitego cya mbere kiba kirinjiye igitego tuvuga uti umuntu wende witwa Kimenye yakoze ikosiri nini ni ikipe ya Sunrise ya construction n'uzu mukino ariko Babu Samson ari umupira yakwepye akina neza ibyo bita ntuza jeu sans ballon gukina ari kudafite umupira umuhanga ni ubuhanga bukomeye cyane ahoze nsubira neza muri action ye mbona en fait mu byukuri nkaho watsinze kirya gitego n'ahari we bagikoze kirya gitego uwitwa Kavati rero yaje kwirukankana uwo mupira kubera ko wa mugani ngo ni jeu sans ballon ukavatira za gucenga Soter yego atera umupira uhura na Vedaste Niyibizi ahita deposa kuri poto Kimenye atarahagazeho ikipe ya Sunrise ibonye igitego cya mbere hakiri kare ubona ko kandi binayihaye icyizere cyo gukomeza kwitwara neza muri match kuko controle bari bayifite ni ikipe ubona ni nacyo nituza kureba mu byatumye Lyon Sport itakaza umukino wo ku munsi w'ejo harimo no kuba yaratsinzwe kera gitego hakiri kare ibyagoro byarushijeho kuba byinshi ubwo noneho Lyon Sport yabonaga penalty kukosa rya rikorewe Drissa Danyego Lyon Sport ibona penalty abantu ba Lyon Sport nibona iki gitego byanze bikunze iraza no kubona icya difference ntago byayihiriye rero kuko ibyago byarushijeho kwiyongera nyuma yo gutsindwa igitego Lyon Sport ibonye penalty Hervé Rugwiro arayitera hanyuma Shaurine abantu bajyaga bambwira yuko ngo atari nawe titulaire wa mbere muri ekipe ariko narumiwe ngewe ejo nabonye umunyezamu nabonye umunyezamu hanyuma akora ibyo bita babyita rakete biriya byo kuguruka ugashyiraho ikiganza umupira ukawushyira hanze muri koroneri nibyo rero byabaye Lyon Sport birase igitego cyari cyabazwa ku buryo penalty burya nka 80% mu byukuri aba ari igitego akantu navuga kuri iyi penalty ni action nziza ya Drissa Danyego wari wagize mu ruhare kuko wanaga ko match yirimo arimo ahiga igitego hasi kubura hejuru ariko yabayemo niba yarababaye byo koko byaba byumvikana ariko ubundi niwe penalty take wa Lyon Sport ariko kuri akuntu yatinze hasi ngo yitabweho n'abaganga byatumye itegeko rya football rimutegeka gusohoka yes kubanza gusohoka ngo aze kwemererwa kongera kwinjira uko open play yongeye gukina niba rero yagomba gusohoka yari gutera penalty byabaye ngombwa ko rero ahita iherezwa Hervé Rugwiro nawe yiteye no munguni bona ko yari yiteye neza oya nawe ari mu batera neza penalty muri Lyon Sport nawe ari mu batera neza penalty mu kipe ya Lyon Sport kwa kundi bavuga ngo iyo byakwangiye byanze ngo byangiye inkende ibiti byose biranyerera ibiti byose kandi bisanzwe bizwi inkende ari ya mbere mukurira ibiti byose biranyerera nayo ikurira ikagwa Hervé rero biramwangira umupira ushyira mu ruhande Shaurine rero uyu munyezamu wigeze no guhamagarwa mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ajya ku ruhande umupira awukuramo ahangaha rwari yari intangiriro y'ibyago by'urugamba rukomeye Shaurine yari agiye gutangira kurwana na Lyon Sport aha ariko deja gutsindwa igitego kare kurata penalty niba warabibonye ku munsi w'ejo Hervé yabaye mu by'ukuri mutakaje concentration yabaye mutakaje concentration atangira gusa naho ndetse avuzagurika nko gutekereza ko Lyon Sport igiye guta amanota kubera we kandi abizi neza yuko ekipe ya Lyon Sport imufite ibyiringiro byinshi
biza kurangira rero ekipe yose mu byukuri isa nivuga iti noneho ibi bintu turaza kubikirizwa n'iki bintu turabivuga hehe icyakora Rayon Sports irakomeza iragerageza irataka umunyeza mwitwa Shauri nakora akazi katarabaho niba buri wese ashobora kugera ku ikoranabuhanga arebe utu video twamaze kugera kuri YouTube barebe uburyo uriya mukinnyi witwa Shauri yakoze ibitangaza ku munsi w'ejo yavanyemo imipira ya mipira ubundi itagivamo yabazwe akaguruka umupira hari nka kufura ya Rutanga nziza cyane mu gice cya mbere yakase awushyira muri likari na awushyira hejuru cyane muri mirongo cyenda muri dogere mirongo cyenda kwa undi tujya tubivuga hanyuma araguruka umunyezamu araguruka awohereza muri koroneri mu buryo butunguranye njye na umupira nabubonaga muri file rwose bagiye kuruhuka rero ari igitego kimwe cya Sunrise ku busa bwa Rayon Sports ariko mu by'ukuri bagiye kuruhuka ubona Rayon Sports yagarutse mu mukino cyane ndetse nimo gushakisha uburyo bwo kwishyura igera muri surface de reparation kenshi cyane mu gihe Sunrise yo yarimo gukina ama contre attaque gusa iyo uramuka hari umufana wa Rayon Sports wegereye kuvuga ati tubigure dukore betting Rayon Sports iratsinda match bose bari abantu bose babonaga uko byanze ukunza Rayon Sports ushobora kwishyura kandi gatsinda igitego cyoroshye cyane abantu bose babonaga ko biri buze kuza kugendekera neza equipe ariko nibyo navuze ni umutoza yari mwiza cyane witwa Moses Basena ku munsi wejo ni umutoza wagarutse mu gice cya kabiri geste nabonye n'amaso yanjye yabuzaga abakinnyi be gutamporiza yarababwiye gati mukomeze mukine mukomeze murwane muraza kugera aho mutsinde match mutazanye ibintu byo gutamporiza kuko umunyezamu witwa Shauri yashushe nk'ushaka kubikora umutoza waramubuza umutoza wa Rayon Sports Kirasa Alenero nawe yaje gutekereza impinduka yakora kugira ngo zimubyarire umusaruro Maxime Sekamana Ciza Hussein Mugabo abakuriramo rimwe yinjiza Gilbert Mugisha na Sugira Ernest hari igitekereza ahangaha yari kongera sur nombre mu basatira kugira ngo ashake igitego nibyo yashaka kugira ngo arebe yuko kongera ubusatirizi kongera umuntu ujya gufasha Drissa Danyogo ndetse na Yannick ku munsi w'ejo wari ubirimo neza mu by'ukuri nuko burya ngabo ikipe yatsinzwe ibitego bibiri kugira ngo uzasobanure ko hari amanota abakinnye neza birananirana nyamara usubiyemo kareba ama video ureba nk'hari yaratsinze igitego byarangiye umunyezamu Shauri ukuramo nanone nababwiraga mu buryo utatekereza ko umuntu yavana umupira umugabo wagwaye yahaye akazi abadefense abataka b'ikipe ya Rayon Sports akazi gakomeye umuntu rero Yannick yahaye akazi gakomeye abadefenseri ba Sunrise ariko nanone Shauri nawe yatanze akazi ku ikipe ya Rayon Sports kuko byageze aho ngaho Rayon Sports batangira kwibaza yuko ibyo gutsinda bitaza gushoboka kuri match nk'iriya bahita batakaza nyine concentration hari nk'ahantu ikipe ya Rayon Sports ni naho havuye ndetse igitego cya kabiri ahantu ngira ngo ni Ali yahereje umupira Drissa Danyago asa nk'usimbuka muri jeu nziza cyane hanyuma Sugira arawakira yinjira muri surface de reparation agiye ku ruhande rwa agiye gushota umuntu wa Sunrise araza awukuraho ariko awukuraho nabo ujya kwa Rutanga akora centre akoze centre umuntu awugaruza akaboko muri surface de reparation cyane ako kanya abantu bose bahita baguma muri position yo kurekarama hanyuma umukinnyi w'umunyabwenge awutera mu mwanya wa Rutanga yagombye kuba arimo ubwo umunya Uganda witwa Wanji Paya Seisa usaba awucomekera rutayizamu we Babu wa Samson uyu rutayizamu utajya ukora amakosa imbere y'izamu ati ishoti ryatunguye kimenyi ariko mu byukuri igitego ndagishyira ku bantu babiri igitego ndagishyira ku musifuzi w'imenye penalty of course n'abakinnyi ba Rayon Sports batakaje concentration kuko bagumye muri logique yo kurekera ba penalty hanyuma ikindi ngo inani ku ijana igitego ni cya kimenyi cyane n'umutoza yabigarutse avuga ati ni faute individuelle ariko ni kwa kuni nyine twavugaga ko inkendi yo byanze nyine ibiti byose biranye none sambwira ko umunyezamu nka kimenyi twese tuzi wa mbere muri aka karere nta nubwo nujya kureba ntabwo ari shoti rikanganye cyane ku buryo ryari guteza ibibazo kimenyi kandi urabibona n'umupira mu by'ukuri yari yizeye ko yawufashe rwose umupira uranyerera ujya muri file igitego cya kabiri kiba kiranyereye
abareyo baratangira batangira ku manjirwa hanga ni hureba nyine ukubona ko bitari bworoheko ikipe iribuze kwishyura umutoza rero Moses Basena nyuma yo kubona insinzi ibitego bibiri yisenjizamo abakinyi bari mufashe noneho gukontrola umukino yinjizamo Robert Ndatimana kuramo rutayizamu we umwe aza no kwinjizamo undi witwa Sinamenye Cyprien wigeze gukora test muri Rayon Sports ntiyahirwa baramwirukana mutoza Ndatimana Robert nawe kinyi mu kipe ya Rayon Sports ndetse no misi ishize akoragamo imyitozo bivuze ko nabo bamugamiye ari kipe azineza wanakinye neza wagiriyemo nubwo yinjemo Sunrise yasubirijwe bikomeye cyane ahangana nabonye ko kuko afite akantu kaga character ko gukoroga mentalement abakinye adverse shako ko yaramushyizemo ngo akomeze abagore ababwira utwo tugambo kuko numukinyi ukinana ishyaka nyuzamo agashoba ko kuba yagukandagira gahita kubwira nk'ijambo rikwica mu mutwe ku buryo na concentration cyangwa se umugambi n'umuhate wo gushakisha igitego wari ufite ugenda ucika muri rusange Rayon Sports rero bitsinzwe ibitego bibiri ku busa match iragendigana ku musozo itarabona ni igitego kimpoza marira byanze bikunze gatare ahangaho umuntu yavuga ati hari aho byapfiriye cyangwa se ni by'umupira wowe wabibonye ute ngewe ndabyita cyane by'umupira ndabyita cyane by'umupira kuko biragoye kugira ngo uzasobanurire abantu yuko ikipe yagerageje uburyo bikanga ikipe yatsinzwe ibitego bibiri kubusa cyane cyane abareyo turaziranye twese kugira ngo uzavuge yuko abakinnyi bagerageje ibyo batanze ibyo bari bafite byose hari abakubwira ngo bakinaga batabishaka ariko nge siko mbibona ibyo ngibyo nujye kumbwira ko umwana nka Yannick atakoze umwana nka Maxime atakoze nka Rutanga nicyo atatanze ntabwo wambwira yuko nibyende by'umupira umupira uraramuka nicyo kibi cy'umupira nicyo kibi cya football nkunda no kubwira abantu yuko mu gihe cyose wiyemeje gukunda umupira w'amaguru ujye unemeza kwakira ibintu byose bizawubamo nose nka macho twaduherutse kureba mu Bugesera yatanga ikizere ko byagorana kugira ngo ikipe y'umuntari zitsinde Rayon Sports noneho ikigali ugiye kureba sur papier buri mukinnyi wa Sunrise n'uwa Rayon Sports n'abantu mu byukuri bafite kariba zitandukanye zihabanye cyane uramutse ugiye kureba wasanga usibye nka Babu wa Samson ufite ibitego byinshi ariko ubundi nta wundi mukinnyi wa Sunrise wabanza muri Rayon Sports ninde se simbona umuntu wabanzamo muri Rayon Sports uretse Babu ariko byagenze kuri njye rero nta yindi analyse nakwirwa nkora iyo byakwangiye uyu munsi waramutse atari uwawe muri football ntabwo ari uwawe ejo nahoze ndeba championnat mu Faransa Paris Saint-Germain irimo gukina n'ikipe ya nyuma muri ligue Amiens singira ngo ni Amiens cyane yibanganye yayitsinze ibitego bine kwanza irangije cyakora Paris Saint-Germain iva inyuma yishyura bitatu tsinda n'icya kane ariko birangiye bayitsinda nanone icya kane umupira wanjye ari 4-4 iyo byakwangiye rero byakwangiye kuko ikipe nka Paris Saint-Germain ntabwo ari ikipe yagombye kuvuga ngo ndavura ngo Mbappe ngo na Neymar ubundi yagombye kuba ari ikipe ifite plan B zihoraho kandi zikomeye kuko kubura uko kuntu bivuze ni ikipe ya Paris Saint-Germain iri bubure Neymar na Mbappe ariko ifite ba Julian Draxler abanzamo mu ikipe y'igihugu y'Abadage n'abantu bakuru ba Di Maria barimo n'abagabo ba Mauro Icardi barimo n'abakinnyi ba Argentine ntabwo ari kimwe na Ami Akari kimwe na Amiens ya nyuma kuri Badu Tableau ariko ni ibintu byabuje kuba yaranganyije ibitego 4-4 hanyuma ndewe niyo wanajya no kureba na match ya Barca na Getafe Barca yitsinze ariko hanyagasani rwose ku buryo rero iyo byakwangiye umupira wakwangiye umunsi ntuba ari uwawe simbona rero yuko gusa igiciye intege nuko hagati y'ikipe ya mbere ya APR na Rayon Sport hajemo ikinyuranyo kinini n'amanota 7 mu by'ukuri n'amanota atari make ku ikipe nka APR nayo ishaka igikombe ifite n'ubushobozi bwo kugitwara ibyo byo ni ibintu byumvikana yuko abareyo babaye kubera ko amahirwe yo gutwara igikombe agenda asa n'agabanuka ariko naho by'umupira ndi kuri yumera umupira tuzabyemere ko umupira uragusuzugura urabyuka mu gitondo wari igitangaza ari we bahaga amahirwe ukaza Brazil bakayitsinda ibitego 7 imbere y'abafana bayo ntabwo ribuze kumbwira ko Brazil ari ikipe mu by'ukuri yakana ku buryo Abadage bayitsinda ibitego 7 iwayo tena muri Coupe du Monde ni umupira rero umupira tujye twemera yuko umupira uraramuka wowe wari wizeye yuko ari we uri bugufashe akaba ari we byangira urugero rwiza cyane n'ikimenyi niryo kosa ntekereza akoze bwa mbere kuzagera muri Rayon Sports
yabona nge nibwo bwa mbere mbonye error kuri kimenyi ariko byarabaye nyine byabaye ni ku bandi banyezamo mpuza mahanga benshi bakomeye bibaho rero Transport takaje amanota 3 ubu ngubu difference na amanota 7 hagati yayo na APR kuko APR yo isitsinda ikipe ya Muhanga ibitego 2 ku busa ubwo rero reka tugaruke mu kanya twumva ibyo abatoza batangaje nyuma y'umukino umutoza Alain Kirasa avuga aho byapfiriye na numutoza w'ikipe ya Sunrise Moses Basena atubwira icyamufasha akababo babiri yari Pius na Kotaktikuma ari na byabakinye kugira ngo mbakangure kugira ngo deuxième mi-temps tuze turi hejuru ariko Kotaktikuma ari yo twagerageje gukosora kuko nuko wabivuze Sunrise yakinaga kuri contre-attaque wasanga chaque fois Veda na Samson na bari abataka babo babiri yari Pius na Innocent bakinaga pratiquement ribane kuri ligne d'attaque na inakoso yako kanu kugira ngo Ali agerageze mu buryo ashobora kugarukamo agati iyo dafite ballon ariko mu gihe dufite ballon kugira ngo tugire si nombre tubemo benshi agati dukine kugira ngo dukirate njya amachance kandi mu abarama occasion twabonye za 1 contre 1 umunyezamu yakoze save nyinshi ahubwo icyo navuga nuko ama déchets techniques yari menshi cyane muri équipe yacu no munsi ni ibintu bisaba ko tuganira n'abakinyi kuko nangi ugange ntabwo mbyumva kuko ama occasion nka ziriya ama gestes ama centre ibintu biri simple byo gukora nabwo twabikoze neza ikindi navuga ko yari manque ya concentration kuri défense yacu kiriya gitego cya mbere no gitego cya kabiri ni erreur individuelle ariko nakundi ni kuriya ni football twakiriye defaite no gutegura match ziri imbere wakinnyi umunsi udafite Sidibe Omar umwe mu bakinnyi bakinnye imikino myinshi cyane muri sezo wamuhombye wamubuze yego namubuze kuko niwe meneur wacu kugira ngo avane imipira muri mediane ayigeze kuri attaque iyo connexion agati no muri attaque na yo twabonye kenshi ni make twagerageje kugira ngo dukinishe abameneur babiri sinzi ko mwabonye Kiza na Maxime kugira ngo bakomble iyo vide ariko mobilité ntabwo yabaye nyinshi kuri bo ni nayo mpamvu nabasimbuje muri deuxième partie coach twabonye wakoresha hagati mu kibuga akoresha umukase umwe ari nzima imbere y'ukoresha abakinnyi babiri bajya kumera nk'abatekinisiye cyane no mu buryo bwo kugaruka kuburoka wenda ukabona ntabwo bari gutebuka ubona wenda ari ibintu uzakomeza gukoresha cyane cyangwa nawe uzagaruka ku bukase babiri nk'uko tujya tubona mu kipe ukomeye oya en fait conception yange y'umupira ni umupira uri offensif ndashaka kugira ngo nkinishe abataka ba milieu offensif benshi cyangwa se abataka sinakinisha ba milieu defensif babiri wenda peut-être avec situation ya match ushobora kuba umaze kumena 2-0 1-0 ushaka gukonserva score aho ngaho ushobora kubitekerezaho ariko approche yange no kugira ngo dukine sinakinisha babiri ubuhungu bwo APR yatsinze Rayon Sport yatsinzwe yarane ubu narindwi igikombe cyagiye hari oya ntabwo birarangira kuko set point match zingahe match eshatu asigaye match zingahe urumva ko mathematiquement turacyari muri course hanyuma umutoza kubijyanye Alain Kirasa ni umugabo uvuga uti kwagerageje twagize encontre nyinshi umunyezamu yakoze amasendi ibyo twavugaga natwe yakoze amasave menshi cyakora nanone hari ibyo avuga ati harimo ama déchets techniques nibyo harimo ama déchets techniques nk'ejo ujye kureba kuri buri gitego Fabrice ni umukinnyi mwiza twese twemera ko ari umukinnyi mwiza cyane ariko kuri buri gitego Rayon Sport yatsinzwe iteka yabaga yakoze ku mupira akawutakaza uzo gusubira mu mavideo yose akawutakaza yawutakaza rero niba ari miliyari récupérateur umwe utakaje umupira iteka byabaga bibaye fatal kuri buri gitego cyose Rayon Sport yatsinzwe Fabrice yabaga atakaje balo bivuze rero ko ku munsi w'ejo ntabwo yari ari muri ntuza ye ntabwo ari umunsi mwiza kuri Fabrice ku munsi w'ejo yatakaje balo nyinshi cyane hari ama déchets techniques menshi harimo Elve yarafite ama déchets menshi cyane ariko we Soteri yarafite déchets nyinshi cyane na Danyogo yarafite ama déchets menshi Sugira uzi umupira Sugira agomba kudepoza muri file neza cyakora ngiye wanyere kuri umunyezamu wa Sunrise namukora mu ntoki pe hari umupira yavanyemo wa Sugira hari umupira yavanyemo wa Yannick hari kufura ya Rutanga hari umupira wa Gilbert amaze gusimbura umupira nawe ubonaga muri file neza zikwa udepoje ya Kada usanga umuhungu yatahitambitse
ku munsi w'ejo ntabwo byahiriye Rayon Sports ariko ubu ndabizi abakunzi ba Rayon Sports benshi rimwe ibyo bintu tugiye dukunda no kutabyumvikanaho ubu bahise bava muri mode bazi ku bintu byose byanjye football ntabwo ari ikintu football nibyo akazi kariyongereye cyane kurushaho kari kameze n'umwe ntabwo kari koroshyereka n'umwe ntabwo kari koroshye kariyongereye kurushaho ariko mu mikino 10 hazabamo impinduka udashobora kumenya ko bazingana n'amata 30 asigaye gukorerwa kuri ikipe yose nkuko uyu yatakaza nundi yatakaza ibyo ni ibisanzwe umugabo rero witwa Moses Basena n'umutoza wa Sunrise ku munsi w'ejo wa hawe credit wa hawe manota rwose ariko dusanzwe twizwa umutoza ukomeye watoje ikipe y'igihugu ya Uganda yaseze ya Mavimba yaseze ya Mavimba muri Chan qualifiers ya 2018 ngo twaje kuza gukomeza tugasezerera Ethiopia kubera barrage ariko n'umutoza ukomeye reka twumve ibyo yatangarije itangazamakuru na nyuma y'umukino we akavuga ati twaje tubiskore Rayon Sports turusha gukina guhererikanya twaje tubizi natwe rero twari twagomba kwiga ndi bayeri ariko rero nubwo hari umuvandimwe urimo kunyandikira umwe ati iyo ikipe ya yatsinzwe buri bisobanuro nubundi byarangiye Rayon Sports irimo guhererikanya neza cyane cyane bumpira baro yarasirikiraga yaba bajyaga no muri Sylvain de Réparation izo hano zo kumbwira yuko izamu yabaye man of the match ku munsi w'ejo kuko yatatse kubera ko bamwatatse ubu hari umuntu uza gukubwira ngo Rayon Sports je ngiye kuri ngiyewe no gukora nuza plichage y'iyi match y'ejo biraguye kuko mobilité nge nabonaga ba mobilité yari hari bageraga muri Sylvain de Réparation babateye mu izamu biraguye kubusobanura nyine reka twumve ibyo rero na Basena yavuze byamufashije kwitwara neza kuri Rayon kuko Rayon Sports yatsinzwe nibyo ariko no bari bahanganye n'iyo mwana it was a written script because we thought and we knew they are good on the ball and they will have more of the ball but then we said we need to punish them whenever they lose possession carelessly and that is exactly what we did yes because I knew they would have the ball and I knew would defend them because they play football like they are 40 years of age. They play football very slow pace and that's it. Actually, it seems like it was so tactical and to defend them 90 minutes. That's what we do. That's what we do. But they are a good team. But if a good team doesn't punish you, you wait for a moment and punish them. That's what we did. Leg of the season, you faced the problems in the central defense. We are in the fifth game of the second leg. How are you? How I wish you press could put pressure on Ferrafa and allow more than three foreigners in the league because when you have foreign players with quality, you allow foreign coaches with quality. By doing that, you improve the league because when I came in, the team was really poor defensively. And you saw what was happening. And the second day, they thought that they cannot beat these top teams. But now I'm putting them a belief into them that you can play against anybody, and you can play, and you can enjoy, and you can win. Aha n'umugabo uganira umupira neza cyane ati twari tubizi neza yuko Rayon Sports ishobora kukwima umupira ikawugumana turabizi yuko ikipe ifata imaze imyaka irenga 40 byanze bikunze ikunda guhererekanya yes yaba ati wagira ngo nabantu nkaho bavuze ngo wagira ngo bamaranye imyaka 40 ashaka kuvuga yuko harababikoreye ntuza interpretation itari yo ngo yavuze ngo bakina nk'abafite imyaka 40 hoya abo ni ikibazo cy'icyongereza ngira ngo aho uvuga ngo bakina football nk'iyo bamaranye imyaka 40 ashaka kuvuga yuko Rayon Sports bizi neza kwikwima ballon ikayikina ishaka ikayiterekaho ihererekanya nabyo ku munsi w'ejo yakoraga mu byukuri atari ko twa twabuze ngo nibaza gutakaza umupira carelessly n'ukuba ngo baza gukora error gusa y'uburangare twa turahita tubahana ni nabyo bakoze koko gutakaza ballon rimwe gusa Sunrise yateye mu izamu inshuro eshatu hari umupira yateye wa mbere ubigitego umupira wa kabiri yateye ubigitego n'umupira kimenyi yakuriyemo ku ipoto niyo mipira iri dangerous Sunrise ya kimwe ariko nyine buri kanya uko Rayon Sports atakaje umupira careless nkuko coach abivuga ni nako koko babakina n'amakipe nkariya
akira makibe nkariya uba witeguye ko ashaka kuza kuguhana ariko nataguhana uraza kubihanira wabyumvise ko yabisobanuye ati wowe urategereza ubuzi ko no kwishobora kuguha isomo atari ko nabo barangara na ukabahana ati rero ati ikindi ashorejeho kinakomeye asanga nawe muri ati mwebwe press mwebwe abanyamakuru ukwiye kubwira Ferwafa mu bari w'abanyamahanga kwiyongera kuri gushyira igitutu kuri Ferwafa yeah. Ati you should pressure kuko ati you should put pressure on Ferwafa kugira ngo bongere umubare w'abanyamahanga ati ufite abanyamahanga barenze batatu muri equipe yo shaka gukina league bizamura competition bizamura n'urwego rw'abenegihugu ati n'abatoza iyo bahari ari abashoboye abanyamahanga ariko bashoboye nabo batuma football zamuka ati ndabaho urugero ati naje equipe yitwa Sunrise iri poor defensively ba kudefanda kurwana kwizamu bari hasi ku rwego rwo hejuru atari ko naje mbashyira mikizere mbere ka yuko bashobora gukina ni kipe ya iro yose ati bashobora aya makipe makuru nabo bayatsinda ati none we musaruro genda ugaragara kubera ko nabagiye ko byose biba bishoboka ngibyo rero ni Sunrise yakinaga na Rayon Sports muri champion y'icyiciro cya mbere hano mu Rwanda ariko ntabwo birangiye twababwiye ko ibya champion byo tuzakomeza kugenda tubigarukaho ariko ubu noneho Jean Lambert iremera ku cyicaro cya Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa hari harimo habera tombora y'irushanwa ry'igikombe cy'amahoro aho ama equipe atandukanye agomba gutana mu mitwe aho ama equipe atandukanye agomba kugenda ahura hamaze kumenyekana uburyo ifaze ya kabiri y'igikombe cy'amahoro igomba kuba ikinwa ikipe ya Rayon Sports yatomboye guhura n'ikipe ya Mukura Victory Sports ni clash na ama equipe abiri y'amanyabigwi agiye guhangana ari nako kandi siyo yonyine kuri ifaze ya kabiri hari clash ebyiri ya harimo ya Rayon Sports na Mukura ni nayo tureba cyane hanyuma hakabamo ariko nkingi ikaze cyane ya APR na Kiyovu Ape na Kiyovu akaza crush erga nayo ntabwo yoroshye ya Etincelles na Sunrise cyane ntabwo yoroshye ya Musanze na AS Muhanga aya makipe mu cyiciro cya mbere yombi aho zahurira nyine hazaca uwambaye hanyuma muzindi nuko Gorilla yatomboye Gicumbi Police kazakira na Sport hanyuma Rutsiro AS Kigali Marine Vision huko nabivugaga rero APR ndetse na Kiyovu Sport nguko uko tombora irangiye Rayon Sport rero ubwigomba kwitegura igomba kwitegura Mukura Victory Sport sur papier Mukura Rayon Sport yagombye guhangayika cyane ngabo Rayon Sport igomba kwitonda. Yego. Igomba kwitonda kuko igikombe cy'amarungu bagomba no kugishyiramo imbaraga cyane ni igikombe kirimo kigendana na championnat. Performance ya championnat mutsita bayi nziza igikombe cy'amarungu kiragusova ukajya ku ruhanda mpuzamahanga ariko nanone iyo performance ya championnat itabaye nziza hari igihe bishobora kwafekta n'igikombe cy'amarungu kuko n'amarushanwa abiri arimo agenda hekanye byanze bikunze rero ni igikombe kigomba kwitonderwa. Peace Cup rero Rayon Sport yatomboye guhura n'ikipe ya Mukura Victory Sport. APR tombora guhura n'ikipe ya Kiyovu Sport ni imikino ibiri ikomeye navuga igombe kuba muri fase ya kabiri cyangwa se ijonjoro rya kabiri ry'igikombe cy'amahoro tombora imaze kubera hariya iremera ku cyiciro cya Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda. Kandi gato yareka tugaruke tujya mu kindi cyiciro cyo kubakira kugira ngo mutubwire uko mubona tunasatira umusozo cyane tunasatira umusozo w'ikiganiro cyacu ngira ngo rero ikindi mu ngabo twa mbere yuko twakira n'abaduhutumwa ikindi nge na shima no buryo abakunzi ba Rayon Sports ku munsi w'ejo bitabiriye cyane aho twasezeraniye niho twahuriye ni byiza kandi nta mpamvu yo gucika intege ku munsi w'ejo byaranze ariko Rayon Sports yari imaze imikino irindwi itaratsindwa igitego ibyo nibyo tujya tubizirikana niba byanze umunsi umwe rero ntibivuze ko byanze ubuziraherezo tubashishikariza tubashimira cyane ko ku munsi w'ejo mwitabiriye n'ikimenyimenyi byatumye ikipe ya Rayon Sports ishobora kwinjiza mu isanduku yayo miliyoni 6,600,000 havuyemo ibyangombwa byose havuyemo ibyangombwa byose ubundi zari miliyoni 10 Ubu ni around miliyoni 10 cyangwa 10 zirengaho make zirengaho make havuyemo rero amafaranga y'ikibuga ya Ferwafa aya Centrica ya Centrica Rayon Sports Telecom yabonye miliyoni 6,600,000 dusagaho ibyo rero ni umusaruro wanyu kandi nta kuntu twava muri studio tutabibashimiye kandi twizere ko muzakomeza kubigenza mutyo nyamuneka ntimuhushe kuri kanyenyeri 610 urwego maze dukomeze twubake igikundiro yacu turabizi neza yuko muri aba sportifu nta muntu wacibwa intege n'uko ikipe yatsinzwe nta kipe n'imwe bahita atsindwa kandi yatsinze kenshi niyi bafana ya Rayon Sports nyine
ntabwo ari ubwa mbere itsinzwe muri uyu mwaka nta nubwo ari n'ubwa mbere itsinzwe kuva watangira kuyifana warayifannye kenshi iratsindwa iratsinda nta nubwo ari n'ubwa nyuma nta nubwo ari n'ubwa nyuma yaratsinzwe mu bihe bitandukanye ariko noneho igihe cyo gutsinda nacyo kiba gihari kandi cy'ibyishimo burya icyiza cyo gufana ikipe ikomeye aya ma ekipe manini icyiza ni uko ibihe byo gutsindwa no kubabara bitaba byinshi ugereranyije n'ibyo gutsinda no kwishima ngira ngo ni nayo mpamvu iteka gutsindwa kwa Rayon Sports gukora abantu ku mutima nuko itsindwa gake hari abandi muri makipe ntavuga ahangaha iyo yari yakiriye iyo yari yakiriye rwose no gutsindwa buri mugoroba itsindwa saa tatu saa yine saa tanu saa kumi saa kumi n'imwe ariko baracyayikunda ntabwo byatumye bayivaho hari ikipe yo mu Bwongereza yitwa Arsenal yarayitsinze ibitego bine abantu bose barishimye bose ariko Arsenal ni muri sezo yose 2019-2020 ni intsinzi yayo ya karindwi yonyine muri matche zinga muri matche kuko championnat yabo iri muri matche 30 ubu ngubu urumva itsinzi inshuro nkeya cyane nicyo gituma iyo yatsinze abantu bose baba basaze bitumye se Arsenal abafana babo batagihari stati yo gutsindwa buriya Liverpool ya murebu uyu munsi yaratsinzwe kweri kweri imyaka ibaye 30 yaratsinzwe kweri kweri yitwa Liverpool imyaka 30 nta gikombe sama si ibintu bibi nta gikombe cya shampiyona si ibintu bibi ariko igihe cyabo nyine cyane ntabwo ariko tuba tuvuga byo kwikonsora ni realite y'umupira tuba tubabwira ine realite y'umupira niba wariyemeje gukunda umupira w'amaguru emera ko byose biza kubaho ubyakire ahubwo urebe ngo byapfiriye hehe ahubwo byaba ikibazo iryo kosa ryongeye kwisubiramo inshuro nyinshi ariko niba Rayon Sports ishobora kumara amezi ane atanu itaratsindwa kandi ikina buri munsi ntabwo gutsindwa rimwe byahita bivuga yuko ibintu bicitse ku bantu ok reka twakire telefone nk'imwe tugane ku musozo alo salama salama arakumva kandi nawe yagushuhuje rimeze bite alo isango star alo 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 yes yes iyo mire uriho nitwa Karori Mirere murenge wa Rubika kagari ka Kimudugudu wa Karango yego ufana wa Rayon Sports yego kuba twatsinzwe na Sunrise nta bikuba byaba birimo kuko ariya makipe matoya aza yakaniye gutsinda Rayo ikipe iyo ariyo yose ishobora gutsinda Rayo nase uriya munyezamu ahubwo rero nuko abantu b'umunyezamu uhambaye uzi gufata ariko ni ukubangaza nawe ameze nk'uwiyahura yego ni gutsindwa rwose ntabwo ari ibitangaza nta kipe n'imwe idatsindwa yereka mu isi ibaho yego yego urakoze gutsindwa nta kibazo rwose abafana bose bihangana abantu abafana bareba bihangana mbese gutsindwa nta ni nk'uko umuntu yaba afite imodoka ikayibura akagenda n'amaguru iyo niyo myumvire twumva yagombye kuranga buri mureyo wese kumva yuko kubabazwa n'ibyabaye ariko icyo ngicyo tukacyubakiraho twubaka ejo heza hazaza ntawavuga ngo ujye wishima kandi ekipe yatsinzwe no byaba bigomba natwe ubwacu tuvuga ntabwo mu mutima haba harimo akababaro kubera ko ekipe yaratsinzwe ariko nanone ntacyo byaba bimaze nanjye nje kubabwira ngo mureke turire ibintu byabibaraye no ahubwo njyewe biriya mbyubakiraho mvuga ngo ejo hazaza hagomba kuba hameze hate tugane ku musozi w'ikiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi ku itariki 17 Gashyantare 2022 tubashimire cyane kuba mwabanye natwe ibya Rayon Sports byo bizahoraho ku munsi w'ejo tuzagaruka tuganira cyane noneho kuri itombora y'igikombe cy'amahoro Rayon Sports Mukura reaction ni izihe ku batoza technique technical group ya Rayon Sports turagenda tubigarukaho bamwe mu bakinnyi b'ikipe ya Rayon Sports bakinnyi 8 n'umutoza wabo berekeje mu kipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi iri butangira imyitozo uyu munsi ku munsi w'ejo tuzaba tubivugaho ari ikintu nahoze mbona nubwo iminota tujyanye ariko turamugavura gakuru ntabwo ari injira ahangaha utekereza kugira ngo kugira abakinnyi 8 bahamagawe n'abandi batatu bari kuri waiting list n'umutoza wabo utekereza ko ni credit kandi ukaba unganya ukaba usa n'unganya umubare n'andi makipe yakinisha abanyarwanda gusa bivuze ko abanyarwanda ufite presque bose ari beza sicyo bisobanuye ubwo uramutse ukinisha abanyarwanda gusa byanashoboka ko waba ubarusha umubare birashoboka ko Rayon Sports igira imyanya idakinishamo abanyarwanda rwose kugira ngo uzabone umwataka nimero 9 w'umunyarwanda uramba muri Rayon biba bigoye ngibyo rero reka tugane ku musoso
dusatira umusozo ndetse twanawinjiyemo, ariko ndaboneraho gushimira cyane ababa duteza amatwi, nshimira cyane baduhaye ibitekerezo, cyane cyane abagira bati twaratsinzwe, nibyo twiyakire dutegure ejo hazaza heza. Twatomboye mukore Victory Sport mu gikombe cy'amahoro, iyo niyo tugomba kwereka yuko Orion Sport ireyajisa. Rayon Sport irayajisa, Rayon Sport zikureponda ku kababaro kayo, kureponda ku kababaro kayo, rero ni ugukosora ibitaragenze neza. Tuyibe hafi rero, maze ikipe ya Mukura Sport, ya Mukura Victory Sport izaze kurepara le pokas, niko bavuga mugeza, izaze kwishyurira Sunrise. Ya, mwese mwese ngabo harakandi warugiye kugera. Nta kayo yagiye kugushimira nti ubundi dusoze. Ugire umunsi mwiza. Kiri umunsi mwiza. Mwese mwese, ciao ciao.